Nongeye kwirirwa ndi Olivier Ngabire, uyu munsi nongeye kubereka uburyo ushobora gukoresha Google ushakisha ikintu kandi ukabikora mu buryo buri professional, buri advanced buzamutseho. Google rero itanga icyo bita advanced search tool, uburyo ushobora gushakisha buri hejuru byiyongereho ku bw'abantu bamenyereye. Uburyo bwa mbere ushobora gukora, ushobora kwandika ukoresheje tuno tuntu two hejuru abantu benshi batuzi. Ibi ngibi ikintu babivuze, bivuze ngo ngiye gushakisha ahantu harimo ijambo rimeze uku nguku gusa, hacking application, nta kindi. Urabona ko hano hariho hacking application, hacking application, hacking application. Ibi ngibi biba bivuze iyo ushyizeho gutya ino hacking n'utuntu tubiri, bivuze ko hazamo flags. Ushobora kuba ushaka nk'igitabo kigifite title gutya cyangwa kirimo ijambo rimeze gutya, akaba ari cyo bagenda baguhereza. Noneho akantu ka kabiri kandi ushobora kuvuga ngo ndashaka ijambo hacking application ariko ukuyemo Android. Ni ukuvuga ndashaka iri jambo ahantu hose hari hacking application ukuyemo Android. Ni ukuvuga Android ntabwo iza kuzamo mu bintu biza kuza. Niba ukanze enter urabona baza kuguhereza ahantu hose hari hacking, ariko urabona ko nta Android ushaka. Akandi ka kabiri ni ukuvuga ndashaka ijambo bita hacking application ukuyemo Android, ukuyemo Android ariko ugateranyaho na web. Kanda enter ukareba, urabona bari kuguha hacking nk'uko twabyanditse, ikaguha n'ibintu bya web. Kandi kantu wakoresha muri Google ni kano ka star akanyenyeri bivuze ngo na hacking application, ugahita wandikamo ikindi kintu ushaka, tuvuge na security. Ni ukuvuga iragushakishiriza ahantu hari hacking, ama application n'ibiki byose na security. Ikindi kintu nshobora kwandika Jay Polly. Nimba wanditse Jay Polly urabona haje ibintu byinshi cyane, Kigali Today, Ikirezi, Izuba, ariko ushobora kumva ngo hari inkuru ya Jay Polly nabonye nko ku gihe. Natandika site igihe.com, bivuze ko igiye gushakishiriza gusa iri jambo Jay Polly kuri ino site igihe.com, itiriwe gutesha umwanya ujya ahantu hose hari Jay Polly. Urabona ko irazana ahantu hari Jay Polly ariko ku gihe gusa. Aha ngaha byagufasha hari nk'ikintu ushaka kuri site runaka, bakavuga ngo hari akazi kuri WDA, ubwo uhita wandikaho IT job, ugahita wandika wenda wda.gov.rw. Ntabwo mubona ko ari ibintu by'ingenzi byiza cyane gukoresha n'iri jambo site. Ubusanzwe ntabwo abantu bose bazi ibintu byo kwandika ibintu by'amakode ya site double play, ibi ntabwo babivamo. Google rero hari ibintu yabakoreye, tujye kuri IT jobs nugenze turi gushaka. Bagiye kuzana nyinshi cyane. Google hari icyo yakoze hano bita advanced search, kano kantu kaba kari ku ruhande iri gukora search option. Hano rero yiga kiritseho kuri option muri search zawe, kaza hano kuri advanced search, biragufasha gukora ibyo twakoreraga twandika aya makode mu gihe nta mwanya ufite wo kuyandika. Urabona ko turi gushaka ijambo bita IT jobs, ushaka kuvuga ngo ndashaka exact word or phrase, ndashaka ahantu hari iri jambo gusa. Nyuma yanditsemo IT jobs, baraguhereza ahantu hari iri jambo ryonyine bitavangiye. Urabona IT jobs, IT jobs, IT jobs, ndavuga ngo IT jobs, noneho ntabwo nshaka ko haza mu Rwanda. Urumva ko nimba wanditse gusa baraza kukwereka IT jobs zitari zo mu Rwanda, urabibona, barakwereka hanze yarwo. Ukavuga ngo ndashaka akazi IT job, ukavuga ngo ndashaka region, ndashaka ahantu runaka. Urabona ko hano nabo babitanze, ukavuga ngo ndashaka muri Afghanistan, ukanda advanced search. Ni ukuvuga barakwereka IT job muri Afghanistan, tubibona. Ushobora kuza ugahitamo domain, ukavuga ngo ndashaka site runaka, hamwe twandika site ukandikamo wda.gov.rw. ni ukuvuga iraguhereza iri jambo IT jobs hano kuri website
www.wda.gov gusa nta n'ahandikiye. Urabona ko nidukanda bagenda baduheza wda bagweje n'ama IT jobs ashobora kuba ahari. So ikindi kintu cy'ingenzi ni uguhitamo reading level. Tubwo bavuze ngo si programming ugiye gushaka iri jambo, ariko se hari si programming advanced, hari itari advanced, hari si programming yoroshye. Turashakisha bitewe na level, urabona ko aricyo bita reading level. Reading level rero ushobora guhitamo bitewe n'ubushake bwawe. Ni ukuvuga hano nta reading level bakora bashingiye, ukavuga hano handitse reading level ndashyiraho annotate reserve reading level. Muzi ko kuko isomwa n'abana, abakecuru, abadoctor, abaprofessor, abaprogramma. Ubona ko ukanze annotate reserve reading level ibyo tugiye kureba bahita bakwereka research level. Ubona ko bahise bakwereka basic, intermediate, advanced. Ukareba nawe aho uherereye. Basic ni abantu baciriritse bo hagati, bari nabo hasi, ubumenyi bw'ibanze nibwo nshaka mu isi. Iyo nkanda hano basics bahita banyereka how to study the basic of C programming, uko ikorwa. Donc bitewe na level nahisemo, advanced bwo search nizeye ko izabagirira akamaro, izabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi, cyane cyane abanyeshuri, abarimu n'abandi bantu bakora research muri Google buri munsi, dore ko ari search engine ikomeye cyane, ihora yiyapudetinga buri joro, buri segonda, rero ibyo ngabire murakoze cyane, naho muri video yacu ibutaha.